Zeyipafu. Turabasuje mwese mukurikira Zeyipafu TV. Uno mwanya inkuru tuzanye ni iy'urupfu rw'umukuru wa Kiliziya ku isi, Papa Francis. Papa Francis akaba apfuye afite imyaka 88 y'amavuko. Papa Francis ikindi akaba apfuye asize abana benshi. Uyu papa akaba yaravutse mu 1936 mu kwa 12, tariki 17. Mu mazina ye yiswe akaba yariswe George Mario Bergoglio, akaba akomoka mu gihugu cya Argentine. Uyu mupapa mu bihe byashize yagiye yibasirwa n'ibibazo bigendanye n'ubuzima, rimwe na rimwe akarwara akagera kure akaremba, ariko bikaza kurangira n'ubundi akize akagaruka ku kazi ka Kiliziya Katolika yakorera hariya i Vatikani. Inkuru y'urupfu rwa Papa Francis ikaba yatunguye benshi, dore ko ku munsi w'ejo bivugwa ko yari yasomye misa ya Pasika, ariko biza kurangira babyutse batangaza urupfu rwa papa uhagarariye Kiliziya Gatolika ku isi. Akaba rero apfuye asize abana benshi, dore ko abakirisitu benshi kugeza ubu bari mu gahinda ko gusigwa na papa wabo. Uyu akaba ari papa wabo ubabyara mu buryo bw'umwuka. Gusa nk'uko bisanzwe mu idini ya Katolika, hakaba hagomba guhita himikwa undi mupapa ugomba kumusimbura, akaza kuyobora izi ntama zisizwe n'uyu mupapa ugiye afite imyaka 88 y'amavuko. Akaba yarakuriye muri Kiliziya Katolika, ndetse akaba yaratangiye inshingano zo kuba umukuru wa Kiliziya Katolika ku isi mu mwaka wa 2013, tariki 13 z'ukwa gatatu. Bizera Yezu Kirisitu cyangwa se bari mu idini ya Katolika bivuga ko bose bamwita papa. Ibyo rero bikaba bishatse kuvuga ko ni papa wabo cyangwa se papa, akaba asize aba bakirisitu. Ndetse mu gihe gitoya iri dini nk'uko bisanzwe ubwo rikaba rigiye guhita ryimika undi umusimbura ku mwanya w'ubupapa ku isi. Abo bana twababwiraga rero ni aba bakirisitu bose cyangwa se intama yari ashinzwe kuyobora, dore ko azisize mu gihe gitunguranye abenshi batari biteze ko ari bupfe, kuko hari hashize iminsi arwara ariko akongera akagaruka mu kazi. Ndetse no mu minsi yashize yari yarembye, ariko biza gutangazwa ko yakize, yagarutse no mu kazi, kugeza ubwo ku munsi w'ejo yasomaga misa ya Pasika, ariko biza kurangira ashizemo umwuka. Zeyipafu.